Boss mambo vipi? Chakoze ndi rutwitsi niki niki bimeze bite? Sibyo? Hano hano agiye kugura umuntu cyumva ngo ni icyamamare roki umenye ko nubundi tudateze gukora iki? None wagayira rimwe. Bimeze bite? Muri ihangana ndabanza mbisegura abantu banje ndavuga abakunzi n'abirasi bacu habaye imikibazo director abantu bari niki? Arwaramo muhisemo byumva bari niki? Ariko director wacu yagarutse ameze neza Imana ihabwa icyo mumvugire ngo amena. Bimeze bite? Abakunzi bacu n'abirasi ubwo abakunzi nabakoze subscribe abirasi namwe turabakunda cyane bacu mukore subscribe kuri channel yitwa X Nation aga filme kajye kabagerera higihe X Nation ifatanije na Rock Entertainment turakazanye turi chamaki hey narababwiye ngo aritandukaniro Kivatiri na cyasa muterera sibyo ubwo ndi samuterera ndi nahoho njamara abantu bashatse kungereranya n'iki noneho ndavuga ni urashaka kugereranya rifani nahoho sinababwiye ko nta mwana unyara ku kabari umwana bamuha po bimeze bite icama cyo kuri episode y'ubushize ni episode ya kane Hey! Did not want us to use our power. Turi bukabwira tabakurambere bacu nibashaka gukoresha imbaraga zawe mu buryo butari bwiza. Hey! You are the alone associated defect if you Nukomeza gukoresha izo mbaraga nabo urabizi ingaruka ni sisa ni sisabura. Ibi byose twagiye tubibona. End up killing many innocent people. Bizarangira wishinzira karengane nyinshi satani nudahinduka. Family. Hey! Kuko twarimbuye familia yacu. Do! Shitani! Ibi byose twarabibonye! Shitani bari kumubwira! Wamubwiye ngo n'umuvandimwe we! Do! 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 Kiki! Mama we! Hey! Do! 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 Nara! Babwiye ngo! Ibi bintu! Nubisaba! Do! Sinicamake! Hano twari turi! Mitsutsu bamukubita! Mitsutsu yicwa! Bimeze bite bambi mitsutsu yarakubiswe mitsutsu hano yarakubiswe twabonye bakure yo zambaraga cyabuye wa mushongi ubuye ryo kuri krypton ndetse mitsutsu twarabibonye ameze nabi bakamusukurwa nge mu kanwa episode ni kane abapampi ibuka gukora subscribe sibyo ariko ni mu kazi neza niki niki ukoreshe ya Ikindi nabasaba bura wajye no muri comment ukaba waduha igitekerezo kandi ukavuga ati filime ndabona ubutamwazongeramo ibi nibi kuko iyi episode nirangira arabaduha igitekerezo ati tubajyane mu mugiza ya mataje n'iki n'icyo turaje tujyeyo hagiye guhira rimwe koko mwajyaga muvuga mutarabona kuko twabonye ikaba kwereka inano twari turi uyu ari muri rya shyamba Urebe filime witonze ubu tugiye gukora akazi noneho ntakongera gusubiza inyuma reka amatwikire rimwe bimeze bite iminota 10 biriya bintu bitaraba byagenze gute uyu yari ari hano badusubije inyuma iminota 10 uyu nibwo yahamagaye baramubwira ibintu bishobora kuba byacinige cyangwa se byakwica kiriya kivejuru cyavuye kuri krypton general patinano yahamagaye bamubwiye umushongi wibuye akwiye umushongi wibuye kivejuru cyacitse intege Uriya mushongi wiye cyo kuri kumugabane cyana ku mubumbe wa krypton uca bino bivejuri intege cyacitse intege uyarabibona abona kagifite ibi turabyibuka ari yamba ngufite uzu umuntu gushyira mu icupa kanapfundikira ari abagufite ikivejuru bagiciye intege ikivejuru kimaze gucika intege patino burya ntiyagiye yarabanjaza kuvugana nacyo Ndakira gukurikira filime witonze. Kurya yavuganye nacyo. Bavuganye iki? Urebe. Sano. Areba uyu. Mitsutsu. Hey. Don't worry about him. Uyu ni umukire kibazo. She's already dead. Yamaze gupfa. Hey. Katabirura. Ntaseka. I have a deal. Ufite deal. Twese twunguke. Urayikora cyangwa upfe. Nusara ndongera mfungure hano ucike intege. Amahitamo ni ayawe. Hey. Kandi tinzwe kandi kayoborwa na Mr. X Max Ryan iyi episode nanone yatewe inkunga na High Five Muzehe Mituni Jimmy turakubona cyane respect
kumbe tuvuye hariya barakwereka muhanda hari umukobwa yitwa Karabo akara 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 yambaye agakweto yakuye buri wo prime sport ni wonyine wagura ibye ibyangwe cyangwa si imyenda ya sport y'ubwenge kwerasi kugeza hejuru uramubona ariko do hari abakobwa muhura bari muri sport ukavuga ati nkaba ngaba babi Kigali baba mu Rwanda se yambaye urukweto rwashirwe rw'amafuti narwo ukobwa yambitswe naho prime ari kugenda ngo amazi nari amacupa turayafite kuva si kugera hejuru Nici nici Kumbe hafa ho Barakwereka nano twari tugera Do Nano twari turi Do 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 Muri rya shamba Bano Bibuke badusubije inyuma iminota 10 Punch Punch Niyangu umuntu agukubita ukahita urwara kanseri Do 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 shitani Aragukubita akabanza kani Kiki Shot Hey Bimeze bite yarakubiswe nta mukinga bivayo hano ibitwara ibonye badusubije nyuma iminota 10 byari biri kubera muri iriya shyamba aramufata bimwe bita kwirenza umuntu hey aramwirengeje bimeze bite hey urabizi ndaje gatoreka ngure meeting ngusangaho kumbura ndaje reka ngure meeting ngusangaho uyu bari bamubwiye ati nukuramo zino rinete zawe uzajya ubura kontrole kuko ntaramenye gukontrola imbaraga ze ni shitani amaze gushyiramo rinete nibwo ngabasha imbaraga ze kuba zakungira zigatuza akabasha kuzumva neza akazi kontrole shitani afite imbaraga byinshi muri ataramenye gukontrola n'iki n'iki ejo bundi nabonye yari yishe murinda nkuba yaramuri ijosi kubera nta rinete yari yambaye si byo murinda nkuba we amanuka gutyo hey shitani shitani n'uburyo umuntu abagendamo urabibona ko do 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 muri rya shyamba shitani amaze kwirenza umupampe yashire nta kintu numvishe mu nzira agenda nta kintu numvishe hey komeza imbere kumbe nta kintu mubonye mu ishyamba agenda iri shyamba si ryero nta kintu mubonye do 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 nta kintu mubonye hari gifite umuvuduko kiri dore ugutwi ugutwi kw'ikirura ugutwi kw'ikirura kubona ariko ugutwi kw'ikirura ugutwi kubona kw'ikirura arabanza kumva n'ibiri mu kilometero ugutwi kw'ikirura kubona hey abanza arumviriza neza yitunze shitani guhindukira gutya aricyo yabonye inyuma ye ninde uyu muntu aramuzi yigeze kumushimuta amukura mu modoka ya rubangura yababa agent ba high five aramutabara mujyana mu ishyamba twarabibonye bari bamutwaye agonze imodoka twarabibonye uyu aramubona uyu muginga wankuye imodoka nawe abiri yakorana nabo yaranshimuse tu ndamwica ndamwica shitani kubera none asigaye akontura n'imbaraga zo sigaye amera n'amenyo ko ni nzara mama we do do mwajyaga muvuga mutarabona none wayiriye rimwe n'ubundi ntago tuzabukora uretse urebe shitani urebe turamenyo turamenyo uretse urebe turi nzara shitani asigaye amera inzara for you for you for you do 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 fata akagabo mu ijosi nta mujinga wigeze kumucimutana na bene wanyu arabanza aramubara neza yitonze yitonze ahitamo mujomba inzara mu nda inzara zikirura nkwibutsa ntabwo bazi kujomba ngo ubeho yitupfa yamujombye inzara ibifara byarura uyu arakanura ikirura kirikanga umuntu ubwa mbere ajombye umuntu inzara akabona arakanuye ubundi kirazira uyitupfa kujya kumufata aramubuye ni umupfumu w'imasisi aramubura wa mupfumu waturutse masisi aramubura ariko uriya mupfumu umubonye ibibaraga afite urebe do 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 yaje kumwambara kumufata aramubura hehe harahiye uyu ari hano sasa barakwereka katabirora mbere yuko ikivejuru kigenda hari ibyo baganiriye tutumva hari akagamba ntibagiye wibuke pati niyo mbwiye ati ngo ufitiye diru urayikora cyangwa upfe niyo mahitamo yonyine ufite kwanga ntabirimo chaperon for me I will take care the rest we banza ucakire chaperon ibindi byose umbwiye ndaza kubyitaho chaperon ubundi usanga abantu ngo barabakomoka ibwami bafite umuntu ugomba kubitaho abana akabita agakomezanya niyo famiye yigira inama ababa hafa bayobora mu nzira
kugeza igihe nyine uwo muryango ushyiriye wenda. Sasa uyarashaka umuntu ushinzwe umuryango kwande wo kwaba shitani. Wibuka uyu nguyu umuntu wenyine ngo wamuhagarikana shitani. Sasa arashaka kumenya ninde ushinzwe kurikirana famiye yo kwaba shitani ababa hafi abita ababwira ati ibi nibi mwakoresha imbaraga zanyu gutya na gutya. Uwo muntu niwe kivejuru gishaka. Mbere na mbere ikivejuru nuko cyamanutse ariko nta ntege gifite. Kubera cyari cyahuye na wa mushongi. Na wa mushongi. Nibwo uyu nguyu twarabibonye kuri uyu munsi wa none ni hano dutangirira iro filime. Bari babanje kudusubiza inyuma twereke ibyabaye wa munsi ngo nibwo dutangira no episode yacu. Barakwereka hafa aho filime yacu bo nibwo itangiye niki niki erega nundi narababwiye ngo hi ni hadashya sibyo hano hantu ndi gukongeza ni hadashya ntimuzanerekere hano hantu ni hadashya do ntimuzanerekere. Uyu ari kugenda mu nzira hano haruha rumeze nk'umusazi hari umusazi uhicaye inyuma y'igiti. Uyu ageze hano ni katabiro na singombwa reba hano turabizi arabanza arimurika. Hey katabirora ageze hano katabirora umve urashaka iki? Nawe arabizi katabirura bagiye bamubona kera yajyaga yihindura umusazi yagiye kuneka. Aba agent ba high five bafite ukuntu bigira abasazi bakajya imihanda bagatora ibintu arabazi nawe bajyaga bamutuma yigize umusazi. Sasa menya bamutumyeho umuntu. Hey hano rwaje yigize umusazi urashaka iki? You know why I'm here. Impamvu ndi hano urayizi ariko impamvu ndi hano urayizi katabirura do where is the monster? Monster hehe cyaki vijuru bari bakimutumye. Katabirora yagambanye nacyo arangije arakireka kiragenda. Situzi ibintu yakibwiye gusa yakibwiye ati ngufitiye deal. Tuyumvikaneho wunguke nange nunguke ni win win kandi nuteyikora urapfa. Hey yancitse arabishye. Kuki katabirora atangiye kubeshya abantu bakorana nawe? Ngiki vijuru cyamucitse kandi twabonye yagambanye nacyo. Urebe. Hey uyafayo patino agamije iki? Uyafayo wari waje igize umusazi umugabo waje bamwita ruhu. Ruhu yaje hano uyu mugabo ntagufwa nta nyamagira ni ruhu. Uramubona ruhu zano umva amagambo araregeye urebe. Why have you called headquarters without informing me? Ubundi kuki wahamagaye ku cicaro gikuru utabanje kumenyesha? Ubundi uyu mugabo bisa nkaho Patino abagomba kubanza akamenyesha uyu mugabo gahunda zose uyu akaba ari uhamagara ku cyicaro gikuru. Ejo bundi twabonye Patino ahamagara ku cyicaro gikuru ababaza amabanga menshi ababaza bamwita na general ababaza ati ese niki umuntu yakoresha kugira ngo yice ikivejuru n'iki n'icyo gice intege. Aho yaramubaza ati kuki wahamagaye ku cyicaro bitanyuzeho mbega kuki wasimbutse inzego? Byarihutirwaga byarihutirwaga uhindukira akagabo kari kari mu kilometero kamugeze ku zuru nyagasani yikangamo dore ruhu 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 uramubona ariko byarihutirwaga cyane urushyi. Hey byarihutirwaga urebe gisubiza uru kurayo imbunda ibeshye se ngerageze yakuye imbunda urebe yakuye imbunda ashyiramo isasu yaragiye kurasa ikigabo umve next time umve which ones muri hangana amuzosi kubera yaje muri studio ari kwica akazi try me umve asubiza misasu yarakuye imbunda yarayo byari cyo umuntu nyina dubuka babarire nyakubaho next time ubutaha expecting nzagukorera ibirenze ibi ngukore nzakurangiza nukuri kusa ryo guhamagara ku cyicaro utamenyesheje witegura ibirenze unzagukorera kagabo kavuye uruka bonari kuburyo kagenda bamwita ruhu. Go back and kill those old beasts which gendera no wica bari abakinga bose bari hari yusize abahe the agents of high five bari aba agent ba high five bose genda ubice ubwo arafuka bande baba agent bose barimo ba mitsutsu barimo ba rubangura baba agent bose ba high five subira yubice bose. What? Kubera iki? These are not humans. Baranaka ari abantu rega. Chimera. Barani za chimera. Hey, burya aba agent ba high five uhereye ku muyobozi wayo Jimmy. Ngo burya naka ari abantu ni za chimera. Sibyo?
ngo agenda bose ubice ni ibituburano nyine niba abantu busanga bati baragiye bitere wibuke bafata abantu bafite imbaraga zidasanzwe bakagenda bazana muri kino kigo cya High Five bagenda bakuramo imbaraga zabo bakazitera sasa ubusanga barahirenze kuba umuntu bameze nk'amapondezi nyine bafite uruvange vange mu maraso ibindi biremwa bidasanzwe ati genda ubice bose aba agent ba High Five hey wibuke kandi kari ngiye gukurikirana handura we nyine wa muntu ubu gukurikirana akaguha misiyo na akaripotinga hejuru dore ruhu buryo rikabanza kanimurikamo ruhu runa kubwiye ngo mwabonye benshi wibuke kari ngiye muyobozi wawe katore do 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 afite n'uburyo ruhu ruhu noneho naba ruhu duraga kwito afite agashati n'abayambaye uyu yikangamo bamubwiye ko aba agent ba High Five uyu mugabo akorera ibigo bibiri akarabo akara akara akarabo akara ari gukaraga ifiriti uko umukobwa ari gukaraga ifiriti muri iryo shyamba ikivejuru cyacitse intege akara akara kandi batubwiye ko gifata no ku ngufu ikivejuru akarabo kageze hano kabona ikivejuru cyacitse intege ariko ntabwo umunsi uyu muntu wacitse integera wibuke iki kivejuru kugira ngo kigire imbaraga bisaba kibe gifite kibone izuba ngo niryo rigicajinga kandi nta zuba rihari si muri kubibona nta mbaraga gifite kikubise hasi kivejuru kibuze izuba gishobora no gupfa sasa karabo yesu kirisito reka njye gutamara kaza gutabara nyungu ku mana yanjye kambaye n'imyenda ya opurayini niko opurayini niyo yamwambitse mama mugeni niwe wamubwiye ati jya utabara abantu bose muhuye uyeza kumutabara niko ikivejuru umukobwa nk'umuntu wese umugira neza buriya ntiwabona umuntu ameze nabi ngo umuceho yagerageje kuba yamufasha katurora uyu musore yakoze n'ibaba yakoze n'ibaba afata amazi amusomye harebe ko yamuzanzamura uzanzamura ni ikivejuru kinamufashe ku mubumbe wabo batubwiye ibyo cyakoraga kimufashe katurori do mukobwa yamuhaye amazi biranga biranga menya kuri uriya mubumbe bazanywa amazi ari uko baruhamye ko bambwiye ko amazi ari ubuzima akaba yanze kumusura yamuhaye amazi biranga ko bambwiye ko amazi ari ubuzima umukobwa nk'umusiporutifu wese ufite ubwenge hari akantu yitwaje mu rwanga amazi imwe harimo iki mama we harimo mburwa mburwa harimo mburwa akurayo mburwa nk'umusiporutifu wese z'ubwenge afungura akanyobwa ka mburwa reka turebe akura ikinyobwa cya mburwa arebe amusomyaho nabyo biranga amusomyaho mwe toto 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 harayiye we harayiye to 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 gut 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 do wabibonye mbega akantu we ako kanya n'izuba ryahise riva none ubihumira ku mirari kuri babona icyuki abona icyuki reka noneho nkwereke abahungu iyo babonye abakobwa bari basebye yambonye ndyamye hasi buriya mbonye imboga mu menyo ubwo mbonye ndyamye hasi aragira ngo ndidage reka mbanzana nimurike mwereke ko nari nimi n'agafuka imvugo ari mwe na nimurike turi unyweye mburwa ubundi turi imbaraga ikivejuru cyanyweye mburwa turi imbaraga dore kwimurika arabanzana nimurika nyine yereke cyuki harimurika turi imbaraga mburwa ubundi guha imbaraga dodo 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 do. Urashize akarabo kikangamo dore imbaraga iwana ndakubabariye wewe kubera ko wampaye imburwa umva bambaza iki ngeyo nguhaye ndanakongera ngeyo nguhaye ndanakongera mbega karabo umva niko iyo nguhaye ndanakongera amuhereza iki do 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 uretse urabe yakinagiye mburwa gisama mburwa cyita kinimurika dore do mburwa cyayisamanye yombi cyita gicaho heyi mburwa ubundi yongera n'akanyabugabo akanyabugabo noneho buriya bagikunda kuvuga ngo hano dufite imiti ivura akanyabugabo bakwibagirwa ikintu kimwe uburwayi iki abari uburwayi akanyabubwa bakakongerera akanyabugabo sasa uyaje ngo bamubwiye ngo ubone ba agent ba High Five ugomba kubica kandi n'ubundi arabona ikivejuru umenya cyabarangije
bamubwiye ngo bano sa abantu ni za kaimera bo bakunze guhiga abantu bafite imbaraga zidasanzwe bakajyana mu kigo cya High Five bakabakuramo imbaraga zabo bakazitera ugasanga yaje no kuri mitsutsu ariko mitsutsu we kubakoraho sinzi ko bano bantu batapfuye nubundi yabakozeho katururi gira gutya bamutumye akorera ibigo bibira kurera High Five agakora n'ikindi kigo tutaramenye ni cyabandi arabanza kuri turuno visitunze ahita yica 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 mitsutsu arahuhura nawe ndebere mitsutsu yaragowe mitsutsu wacu mitsutsu baramujumbye katabiroro hey maze kumurangiza aza no kuri rubangu rubangura rimwe hey yabu kandagira kubita taru hey murangiza fayo hano fata rubangura yitunze ni katabirora fata torono visa pima mwirugo mwirugo anatsinda nyina atsindagira nafuye aratsindagira katabirora numugome acingizamo torono visa 18 yasigira nimero hey tavayo vaya kuri uyu urazwe kigabo ni kigome iyo kiri kwicakirana bya enjoyinga ni cyaka tabirora kiramuzinga hey do so sasa imigeri wapi bimeze bite hey yarabishe nubundi yabonaga nta bukwe bazakora yarabarangije kivejuru cyari cyabishe igice arabishe katururi ni gahunda bamuhaye ahita yicara hano nk'umuntu urangije umubyizi wese uko amera do akiri aho hari akayaga kaje kadasanzwe yikangamo hari umuyaga waje abamaze kwica barasuka turashize hey bimeze bite kureyo turu visa arayijugunya bano bantu nica batangira ngo ni nanjye wari wabishe ahita ariko ni nde numvisha njombe ikintu sha nabirose namo ayitigira nkatigeza n'abakuru abantu yica bakazuka bagufaye dududu bagarukanye imbaraga burya High Five bayikoramo sabantu do harabanza do bagarutse bushya arababona bano bakinga bamenye ko narindi kubahuhura banyica banyirenza abasa muri aho sidukora narya ndacyari wa wundi wanyu do aza kuri mitsutsu wacu sewe kandi mamukoze iki abantu nk'aba bashatse kwica ukabona barazutse bagufashe te kuri shot telefone do is down agent wacu ari hasi agent is down nasubiramo mu agent wacu ari hasi yigira nk'aho ari gufasha ahamagaye hehe ku cyicaro cya High Five katururi hari n'imvura yaguye ndabona bya kuri bya yandi twebwe imvura turayigusha muri filipe patino hano hari uri gukubita do ibyo aramuhagarika birahagije I'm not your enemy ntabwo ndi umwanzi wawe umve yikangamo amugihinga ntabwo uri umwanzi protect you ndi hano kugira ngo nkurinde Yesu uyu ninde ubwira shitani ngo ari hano kugira ngo amurinde twigeze kumubona mutabara High Five urinde kuri agashoka arakamutera hari uwagasamye ari mu nzira ari kwiciro hey murashaka kunyica se utubaraga nikuriye kuri mburwa murashaka utunyambura nona ndacyafite utubaraga duke ntago nshaka kutubataho reka mbihorere baramureka I am the chaplain nijye bita chaplain hey uyarabyumva kandi twigeze kubona avuga ati mu nshakire chaplain ibindi nzabyitaho niwe ushinzwe kurinda abantu bashobora kurwanya iki kivejuru aramwiboneye atagiye kuri chaplain wa muntu twita ngo ni umupfumu w'imasisi burya niwe chaplain ruzacikwe na episode z'ubutanu nuzizabagirira igihe kandi tuzaba twagiye mu mujyi ndetse ntiwibagirwe kuba waduha igitekerezo muri comment cy'ibyo ubona twakongera muri episode z'ubutaha script ubu tugiye kujya tuyikura muri comment zanyu ni iki mubona twakora ciao imana ibahe umugisha banyita Rocky abanzi ntago bangereranya bamenye ntibanshidikanye ciao